barakoresha imbunda ya Zastava CZ999 bararasa ibipirizo birindwi bararasira mu ntera metero zirindwi bararasa bahagaze ndetse banashinze kundaga force cyane tukumva yuko imbaraga zacu bagomba kugenda abaturage n'ibintu byabo kugira ngo tugire mu iterambere ryihuse. Kindi nishimiye yuko intego zanjye ibyo nifuze n'ibyo nakoreye bigezeho. Ikintu cyatumye nzonenga force na RNP njye numvaga nkunda force kandi kindi nkabashaka ko nacunga umutekano gendeye kubatubangirije. Murakoze police constable Mujyaramasa. Ikintu cyatumye twinjira muri polisi twashaka gukorera igihugu no gucunga ibintu by'abaturage. Murakoze. Ni muvuka hagana hehe kuki mwahisemo kwinjira muri polisi ni zemba mutima nda cyangwa se niki cyabaye urugero gituma mwinjira muri polisi? Tuvuka muri Kayonza murenge wa Gahini. Ikintu cyatumye twinjira muri polisi twakundaga force kwakundaga force cyane tukumva yuko imbaraga zacu bagomba kugenda abaturage n'ibintu byabo kugira ngo tugire mu iterambere ryihuse. Murakoze. Abaturage bakwitegeye iki? Abaturage banyitegeye yuko nzafasha muri byose, nzabarindira ibintu byabo kandi umutekano wabo uzaba wizewe. Murakoze. Twe tukiga twashakaga kujoininga polisi. Tukiga na primary twumvaga yuko twe turi bayi tuzaba barashi. Tukumva yuko ikintu cyose dukoranye turi babiri twakigeraho. Tutitaye ngo ngo kimeze gute kirakumwe cyangwa cyoroshye, tugomba kukigeraho twafatanyije. Kuba tugeze na hano nuko twafatanyije tugira ibyo tugeraho. Nkaba nishimiye yuko tunapasinze. Murakoze. Murakoze. Nitwa Political Stable Mutangana hasi. Ikintu cyatumye nzonenga force na RNP njye numvaga nkunda force kandi kindi nkabashaka ko nacunga umutekano gendeye kubatubangirije. Murakoze. Mwahuje igitekerezo kuki mwaziye rimwe wenda guhera primaire twiga ku kigo kimwe deni ibyo nakoraga nayo yabikoraga akenshi cyane yabikoraga. Twaje tugeze mu wa kane niho secondaire niho twatangiye kuvugana yuko tugomba kujoininga force tutitaye yuko dufite imyaka ibiri iri imbere ahubwo twumva muri twebwe dukunda force. Murakoze. Yego, wabigizemo urari cyane kuko batugiraga n'inama ibyo tugore kwirinda hanze bitewe n'uko akenshi cyane usanga urubyiruko usanga rwaragiye mu bintu bitandukanye bibi bakanatwereka inzira tugomba kunyuramo bityo bikaba binadufashije kuba tugeze kuri uyu munsi. Ubutumwa
nagira urubyiruko rugenzi rwanje nuko kujoininga force atari uko yabuze icyo akora ahubwo ari ukumva akunze gukorera igihugu cye abishyizeho umuhati murakoze murakoze kuntu twiteguye hano hanze twiteguye yuko tugomba gucunga umutekano abaturage ndetse n'ibintu byabo murakoze nitwa Mugisha Steven police constable nkaba nishimiye gusoza ikosi ryanje amahoro ni by'agaciro kuba nsoje ko amahoro nubwo nkaba nishimiye iyi ntsinzi ngezeho mu buzima yo kwitwa umupolisi w'igihugu kuko nakuze cyane nkunda igipolisi nkunda uburyo bitwara mu mihanda aho twahuraga nabo ku ma stade ndetse n'ahandi Intego zawe nizihe? Intego yanjye ni ugufatanya na bagenzi banjye nsanze mu kazi. Tugafatanya akazi nk'uko turi urubyiruko nk'imbaraga z'igihugu kandi zubaka kandi vuba tugafasha bagenzi bacu twasanze muri uyu mwuga bakuru bacu ababyeyi bacu abafasha igihugu bagihaye umurongo tukaba tugeze aha ngaha nk'u Rwanda umutekano ari wose ahantu hose nanjye umunyeshuri witwaye neza mu bandi niteguye kuza gufasha abandi nkatanga imbaraga zanjye nk'urubyiruko murakoze muba polisi 2200 ubaye uwa mbere ibanga ryabaye irihe ibanga ni discipline mu bintu byose iyo ufite discipline nta kindi kintu utageraho cyari cyo cyose hasaba urubyiruko rungana nanjye murabona ndi mutoya nk'abandi bose yuko baza bafite discipline abari mu biyobyabwenge bakabireka bakaba abo bagomba kuba bo nk'abanyarwanda murakoze amazina ni Police Constable Mirembere Liliane ubu ngubu ndishimye kuba nanjye nabaye umwe mu bapolisi b'u Rwanda ikindi nishimiye yuko intego zanjye ibyo nifuze n'ibyo nakoreye mbigezeho murakoze intego njyanye muri polisi y'u Rwanda ni ugufatanya na bagenzi banjye gucunga umutekano gukorera igihugu cyanjye muri rusange